Bwari bwije hijimye, urumuri rwari rwazimye, mu karita yenikizwaho iyayo, inkoko itarabika ngo ritane, nuko naje nzindutse mw'iyi manga yimitswe. Kuri uwo munsi nazaga, icuraburindi ribuditse, izuba ryari ryasetse, mu muryango bari bungutse, nuko naje nicuza, ari nako nungamo nkibaza iby'iri cumbi ncumbitse. Habaho umunsi wa mbere ndetse n'umunsi wa nyuma. Ku munsi wanjye wa nyuma, isaha yanjye nigera, umunota nuba urangiye, mu masegonda ya nyuma, njye nzaba ngiye n'impamo. Erega uwo munsi nugera, uriya muriro wazimye, aya mazi murora yakamye, iyi sura yanjye yijimye, umubiri uhindutse urubura, nzaba ngiye ni ukuri. Ya makoti nambaye na ya miringa nambitswe, za ndirimbo twabyinnye na ya mirongo nanditse, bya birunga nuriye na ya mirimbo nambaye, ya matage yangose muri irya manga yijimye, wenda nzabasezera cyangwa nzabatungura. Kuri uwo munsi nugera, amagara aterewe hejuru, ibaba muzarihamye umuti, maze mubyandikemo inkuru, muzayisomere abakuru mutahezagiye mu ijuru. Muzabwire abasigaye muti iyi si ni inzira iziguye, hari abayiciyeho gusa batayituyeho, hari n'abayinambyeho gusa batayirambyeho. Iyi si nta mutaka igira kandi yuzuye urubura ruvangavanze n'amarira, ni nako yirirwamo imvura, ndetse uwo munsi nugera hari abazuzura amarira. Bamwe bazaba babuguza, abandi hafi bahogoza, hari n'abazaba babogoza bataragiye nta shiti, nta rukingo, nta muti. Hari abo nzabona barira amarira atemba ku matama, bataragiye igikundiro, umusizi twese twemera. Nanjye nzaba nganjaho numva ibyago bagize. Mwe ntimuzaba mumbona, njye nzaba ntuje nuzuye, ndorayo bigira biriza, abandi hafi babwiriza, mu gihe nzaba nsingiza. Telefone zanyu zizuzura amafoto yanjye mu postinge, bya bisingizo nasize na za mpanuro mu bisigo, ya magambo muzandika: "Twagukundaga n'impamo, rugira gukunze kuturusha aheza hera mu ijuru." Hari abazandika biriza mu tumenyetso tw'amarira, ndetse bazanabyandika kuri WhatsApp mu minota. Amasaha nashira biveho, nzaba nibagiranye ubwo. Ndabona abahetse umugogo njyanwe guturwa Imana ngo intuza heza. Niba ntarajyagayo se, ku munsi wa nyuma mu njyanye ntumva nta no guhumeka, mwizeye ko ndi bubyumve? Ambulance nihamye ikondera, inkoko yarangije kubika, mu rugo hasacura umwijima, bamwe mu baturanyi barira gusa, abandi hafi aho baseka bati si twe twabona ava hano, ndetse urapfupfuye bapfurike. Ku gituro ndabona barira bakananyuzamo bagaseka. None ko mbona wa wundi kandi atigeze ahagera, kuri njye yari inshuti magana. Ndorera uriya bahaye ijambo ari ku ntaka bitavugwa, ni nako anyuzamo akarira, akongera akanyuzamo agaseka, aravuga ibyiza nakoraga, ibibi babihishe kure. N'umwe twambikanye impeta, kubaho mu byiza no mu bibi, umutima wuzuyemo ishavu, agahinda kamugize imbohe, mu magambo yuje umubabaro. Ko mbona bose bikubuye, nta no kuhasigara n'amasegonda ngo ambwire ijambo rya nyuma, nibura "I love you", ndagukunda shenge, te amo. Dore ruriya ari kwimyoza, akanyuzamo akanahigima, ntagire icyo avuga, agaceceka. Ndorera bariya bo batinze baje byanarangiye, bari kubaza aho bakarabira. Nshuti dusangiye iyi nzira, umunsi wa nyuma nugera, iyi si tuzayirirwamo nyamara ntituzayiraramo, cyangwa se tuzayiraramo nibucya ntituzayirirwamo. Hari amagambo azandikwa, hari imvugo zizavugwa, gusa uwo munsi nugera ntawe uzawusimbuka, iyi si tuzayimuka. Niba unkunda bivuga ubu, witegereza mu minsi iza, wenda sinzaba ndi muzima. Imana nikwereka n'inyinya, ntuzakomeze umunya. Niba uzansengera, senga ubu, unsabire umugisha wo kurama, kuko nimba ncitse ubu buzima, umutima winjiye umwijima, umusizi nzifatira inzira. Gutunga byinshi ni ishema, gutanga byinshi ni inzira uharurira abo mu minsi iza, abawe bose bazanyura kubw'ineza wagiraga.